nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo mu Evangeli ntagatifu uko yanditswe na Yohana. Nahabwe ikuzo nyagasani. Icyo gihe hari hasigaye iminsi mike ngo pasi kibe. Abantu benshi bari baje mu munsi mukuru bamenya ko Yesu nawe yaje i Yerusalemu gufata amashami y'imikindo bajya kumusanganira, ari nako batera hejuru bati hozana, nahabwa impundu ze mu izina rya nyagasani, niwe mwami wa Isiraheli. Yesu abonye icyana cy'indogobe akicaraho nk'uko byari byaranditswe, uwitinya mwari wa Siyoni, dore umwami wawe aje kugana yicaye ku cyana cy'indogobe. Abigishwa be babanza kuyoberwa ikibyo bivuga, ariko Yesu amaze gukuzwa babona kwibuka kw'ibyo bintu ari we byari byaranditsweho, ari nako bana bimugiriye. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Isomo rya mbere. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Nyagasani Uhoraho yampaye ururimi ambwira icyo mvuga kugira ngo menye kuramira uwarushye. Buri gitondo arankangura akanyigisha gutega amatwi nk'abigishwa. Nyagasani Uhoraho yanzibuye amatwi, nanjye sinabyangira ndetse sinatezuka. Nategeye umugongo abankubitaga, imisaya yanjye nyitegeza abamfuraga ubwanwa, uruhanga rwanjye sinaruhisha abantukaga banshira mu maso. Cyakora Nyagasani Uhoraho arantabara, agatuma ibitutsi bitanshi intege. Uruhanga rwanjye ndarukomeza nk'ibuye, kandi nzi ko ntazakorwa n'ikimwaro. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyafilipi. Bavandimwe, Kristo Yesu nubwo yari afite imimerere imwe n'iy'Imana, ntiyagundiriye kureshya nayo, ahubwo yihinduye ubusa, yigira nk'umugaragu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko ahamariye kwishushanya n'abantu, yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira ageza aho gupfa, apfire ndetse ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imukuza, imuha izina risumbya ayandi yose, kugira ngo nibamara kumva izina rya Yesu bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana sikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Bavandimwe, Evangeli ya mbere twasomye tubwiye iby'isesekara rya Yesu Kristo i Yerusalemu aho yakiriwe nk'umwami. Na Evangeli y'uyu munsi yo ikatubwira ububabare bwa Nyagasani. Uyu munsi turaza kuzirikana Evangeli ya Mari ku mutwe wa 14 ku murongo wa mbere kugeza 22, ndetse na 15 umurongo wa mbere kugeza 47. Evangeli tubwira ibiba ku wa 4 mutagatifu, ku wa 5 mutagatifu, ndetse no ku wa 6 mutagatifu. Iminsi ibiri imbere ya Pasika, kwa Simoni w'umubembe hari hateraniye intumwa ndetse na Yesu Kristo, haza umugore amusuka amavuta mu mutwe. Yesu avuga ko yateguraga ihambwa rye. Icyo gihe bakiri gusangira Yuda Isikariyoti ahita ajya kumugambanira. Amaze gusangira nabo, kuboza ibirenge no kubaha itegeko ryo gukundana, niho yagiye gusengera i Getsemani, ariho Yuda yaje ayoboye igitero cyahamufatiye. Akimara kumusoma baramusingiriye baramufata. Ntimwibuke gushinyagurirwa, gukwenwa, gutukwa ndetse no kwihakanwa Yesu Kristo yahuye nako. Muribuke ububabare bw'ikamba ry'amahwa, gukubitwa, guhe ku musaraba ndetse no kubambwa ku musaraba. Ubabare Yesu yagize ntibuvugwa kugeza agapfuye ku isaha ya 9 ku wa 5 mutagatifu nk'uko tubizirikana.
twibuke n'abagira neza nka ba Maria bajyanaga na nyina wa Yesu, ndetse twibuke na Veronika wamuhanaguye mu maso, Simone w'umunyasi yena afatanyije no gutwara umusaraba, igisambo Dismas cyamuhumurije kituranyibuke nugera mu bwami bwawe, ndetse na Yosefu w'i Arimatiya wagiye gushyingura umurambo we. Reka rero tugere ku nyigisho. Ibyo uyu munsi bigaruka ku ngingo ebyiri gusa, icyiza n'ikibi. Mu ivanjiri ya mbere Yesu Kristo asesekaye Yeruzalemu, ikintu cyiza. Ariko hari abantu bashatse kuburizamo amajwi y'abamurataga n'abamusingizaga, icyo ni ikintu kibi. Wowe wari wumva mu mutima wawe amajwi agucecekesha, amajwi y'ubwoba no gushidikanya, amajwi yo kwiheba ndetse no kujyanwa kure n'ibitekerezo, ibyo bikubujije guha Imana icyubahiro ikwiye, umenya ko bituruka kuri sekibi. Mu nzira y'umusaraba Yesu aje Kaluvari wo kudupfira, naho hari icyiza n'ikibi. Icyiza cyari ba bagore bagendaga bamuririra, ndetse n'uwamuhanaguye mu maso Veronika, hari Simone wamutwaje umusaraba, hari Nikodemu, ndetse na Yosefu w'i Arimatiya bagiye gushyingura umurambo we bari kumwe na Bikira Mariya. Ariko hari n'ikibi, hari abagendaga bamukwena bamutuka kugeza bamubambye ku musaraba, bakamutera n'icumu mu rubavu. Yesu we ati, dawe babareye kuko batazi icyo bakora. Iyo twitegereje umusaraba ndetse n'agace kari kawukikije n'abantu bari bahari, tubonamo naho icyiza n'ikibi. Mu bisambo bibiri, icy'iburyo n'icy'ibumoso bwa Yesu Kristo ku musaraba, harimo icyiza ndetse n'ikibi. Kurya abahanga mu gusobanura Bibiliya badatinya no kuvuga ko muri biriya bisambo bibiri ndetse n'abantu bari bakikije umusaraba bari bahagarariye isi yose. Muri ibyo bisambo bibiri hari kimwe kireba ku isi, ikindi kikareba mu ijuru. Kireba ku isi gihagarariye abantu bose bareba ku isi, kuko cyo kishakira ihirwe kuri isi. Ariko hari ikindi kireba ku ijuru kivuga kiti, dawe uranyibuke, muza mu bwami bwawe. Ngo niba uri umwana w'Imana ikize natwe dukize, ayo magambo yaturutse mu kanwa ka Shitani murabyibuka mu butayu, ivuga iti, niba uri umwana w'Imana tegeka amabuye ahinduke umugati, niba uri umwana w'Imana simbuka abamarayika baragusama. Yesu amaze gutsinda Shitani mu butayu yamusize aho imuteza undi munsi. Uwo undi munsi rero ni uwo ku musaraba. Ibyo ku musaraba ariko birangira amizero atsinze ubwoba, Yesu atsinze urupfu, impuhwe n'imbabazi bishesha urubanza. Umusaraba utsinze irari no kwiyorohereza. Umusaraba ukanatwigisha ko icyiza giharanirwa, kandi ko umuntu agishyiraho imbaraga Imana nayo imushyigikira. Yesu Kristo umukiza wacu, icyamuzanye kuri iyi si ni igiki? Icyo yavukiye ni igiki? Yarakivuze aravuga ngo, naje guhamya ukuri kugira ngo unyurwa no kuri wese ajye yumva ijwi ryanjye. Ahandi ati, ni ingenzi ukuri n'ubugingo. Uvugisha ukuri wese arangwa cyangwa se agatotezwa. Muzi umugani w'intoki ku kiganza. Kera agahera karashonje, gashonje karavuga kati, ngiye kwiba. Hanyuma urutoki rwambarwamo impeta ruravuga ruti, tukajyana. Umukuru muri zo aravuga ati, none se niba dufata. Hanyuma rwa rundi batunga ruravuga ruti, nta muntu uzigera bimenya, ntawe uzabivuga. Igikumwe kiravuga kiti, nge nzabivuga. Nuko izindi zose zanga igikumwe zigisunikira kure, niyo mpamvu ubona igikumwe kitaruye izindi ntoki. Nyamara abagishakashaka ukuri bahamagara igikumwe kikaza kigaterwa ahantu, nubwo bacyanga ariko baravuga ati, nicyo kinyakuri. Sinjye wahera hahera umugani. Nawe nuzizwa gushakashaka Imana, kuvugisha ukuri no guharanira icyiza, uzababaye nka Yesu Kristo. Dusabirane kugira ngo Yesu Kristo atubere urugero, maze kimwe nawe tuba abahamya b'ukuri, kuko ariko kwamuzanye abantu bose bamenye ukuri, bakore icyiza, bave mu kibi, bagere ku bugingo bw'iteka. Mbifurije icyumweru gitagatifu cyiza.